ndagufata uwiduhaye ndagufata murakoze ni isiganwa ryagenze neza nkuko twari twariteguye ni isiganwa rifite agaciro gakomeye mu gihugu cyacu aho twizihiza imyaka 29 igihugu cyacu kibohowe kwibohora rero bivuga ikintu gikomeye bivuga kwibohora mu iterambere bivuga kwibohora mu myumvire mu mitekerereze rero igikorwa nk'iki iyo kije ahantu abaturage bizihiza ibikorwa byinshi bamaze kugeraho imihanda iterambere amashanyarazi amazi ubuhinzi njyamo mwabibonye hirya no hino twanyuze myubakire ubuhinzi bw'icyayi bigaragaza yuko ibyiza bikwiriye abaturage niyo mpamvu twarizanye hano kugira ngo abaturage bo mu karere ka Nyaruguru bakomeze kwizihiza kwibohora babihuza n'iterambere igihugu kigezeho ryagenze neza twari twateganyije ko rizaba iminsi ibiri ni isiganwa rya kabiri dukoze riba iminsi ibiri ikurikiranya nyuma ya Kagera Race ni muri rwa rugamba rwo kugira ngo dukomeze tunoze amasiganwa yacu tuyakore mu maetape tuve kwisiganwa rimwe ku munsi dukore byibura etape 2-3 turategereza ko amasiganwa ataha tuzatangira gukora amasiganwa y'iminsi 3-4 ku buryo abakinnyi bacu babona imyitozo abakurikiye isiganwa mwabibonye ni isiganwa mbera byombi ritegura umukinnyi mu buryo bwuzuye yaba imirambi myiza irahari yaba ahazamuka ku buryo tumva mu rwego rwo gutegura umukinnyi byagenze neza by'umwihariko noneho dutegura shampiyona y'isi twitegura mu minsi mikiri imbere mu kwezi kwa munani kuva ku itariki 6 z'ukwa munani kugeza ku 13 iri siganwa riradufasha kugira ngo abakinnyi bacu barusheho kwitegura neza imbere mu gihugu hakurikira iki imbere mu gihugu turateganya ko hakurikiraho tugiye gufata abakinnyi ba ekipe nationale bagiye kujya mu gihugu cy'Ubufaransa aho bazamara ku kwezi kwa 7 bitegura shampiyona y'isi ariko n'abasigaye turimo turateganya yuko twabategurira isiganwa hano hagati hari umufatanyabikorwa turimo kuganira ku buryo bikunze hagati mbere y'uko kwezi gushira dufite isiganwa ariko tukagira n'indi siganwa ry'umuganura Royal Nyanza Race rizaba mu ntangiriro z'ukwezi kwa munani twizihiza umunsi w'umuganura ubwo tukanakomeza mu yandi mezi iryo siganwa naryo turumva rizaba nk'iminsi ibiri mu rwego rwo kugira ngo abazaba basigaye batagiye muri shampiyona y'isi bazabashe kubona amasiganwa noneho twambuke nk'uko bivuze muri iki gice cya kabiri cy'umwaka turateganya yuko buri kwezi hazajya haba isiganwa tukagira n'amasiganwa tuzakora nk'abiri muri mu mezi amwe n'amwe bikunze tukagiramo n'isiganwa rizakorwa mu minsi 3 ikurikiranye turi kubiganiraho n'ubuyobozi bw'akarere birashoboka kuko icya mbere
hari ibintu bibiri bisabwa yuko etape ya Tour du Rwanda umuntu ayibona. Icya mbere ni ukuba ufite imihanda myiza, imihanda imaze kugaragara yuko ari imihanda myiza. Icya kabiri ni ukuba ufite ubushobozi bwo kwakira abari muri tour. Tour izana n'abantu barenga igihumbi, hafi igihumbi na 500, ni ukureba ngo ese ubushobozi bw'amacumbi mu gucumbikira abazaba baje buhagaze bute, ese niba muri Nyaruguru ayo macumbi yose ataboneka mu karere ka Huye baturanye, dushobora kubona uburyo bworoshye bwo kwakira abo bantu. Ariko icyo nabizeza nuko ibyiza nk'ibi ntago twabura kubyizihiza muri Tour du Rwanda. Ibiganiro nibikomeza kugenda neza n'ubuyobozi bw'akarere, ndumva nta mpamvu yabuze yuko Tour du Rwanda izaza muri aka karere. Nkuko mwabibonye nyine, nkuko ari ubivuze, imihanda myiza, imirambi ahazamuka ahamanuka, mwabonye uburyo abakinnyi bitwaye. Kwitegura igare rero, ubundi busanzwe dufitanye amasezerano na Ferwasi. Tugira amasezerano ya Kibeho race izaba mu kwa 11, ubwo iryo naryo baryitegure. Hari iyingi rero Nyaruguru Liberation Day race, nayo ni siganwa n'ubundi rizajya ari bangaruka mwaka, ndetse nkuko Kibeho race ari ngaruka mwaka. Ubwo rero urumva yuko mbere yuko nyine twakira Tour du Rwanda ubwo turi tayari.